Yego aho ni muri Kenya nkuko twagiye tubiganiraho mu makuru yacu yabanje. Ni muri Kenya, murabibona neza n'imyigaragambyo igikomeje. Imyigaragambyo ari muri Kenya nyine, naho se mbabwira ko ari abantu batwara ibintu n'abantu bahoze bigaragambya ku bw'izamuka ry'ibiciro rya lisansi. Ubwo nuko bimeze rero muri Kenya, ntago byoroshye. Muri Kenya haba imyigaragambyo nkuko twabigarutse ikomeye kuri uyu wa mbere. Igihugu gihagarara hafi cyose, imyigaragambyo yafasha hafi igihugu cyose nyuma yuko abaturage bo mu murwa mukuru Nairobi bigaragambije mu gihe habaga imyigaragambyo y'abatwara abantu n'ibintu mu gihugu hose, bitewe n'izamuka rikabije ry'ibiciro bya lisansi ndetse n'ubuzima ngo bukomeje guhenda ari muri Kenya. Ubuzima ntago bworoshye. Rero icyo nakubwira ni nk'ibikorwa byaranze imyigaragambyo y'abaturage hariya muri Kenya. Abigaragambya batwitse amapine mu mihanda minini ya Nairobi no mu bindi bice by'igihugu. Urumva ni imyigaragambyo yafashe ahantu hanini kugeza naho byabaye ngombwa ko no mu mihanda yose mu nce zose z'igihugu hose ihagera, bakaba bagiye batwika amapine y'ibinyabiziga mu mihanda, imiriro yaka. Ntago byari byoroshye. Turagendana neza cyane munabirebaho. Ikindi, imodoka zitwara abantu rusange zahagaze bituma abagenzi benshi bahera mu nzira, babuze uko bajya mu kazi. Abatega imodoka mu byapa biriwe rwose bicariye aho, nta modoka n'imwe yatambaga, cyane ko n'uwageragezaga nuko nabikubwiye mbere, uwageragezaga kuba yashyira ikinyabiziga cye bwite mu muhanda bakimukuzagamo ku mbaraga. Ibintu bitari byoroshye. Abatwara imodoka benshi bahisemo kuguma mu rugo kubera umutekano muke n'akajagari kari mu mihanda. Nkuko muragenda mubibona neza, imihanda ihari muri Kenya ntago byoroshye. Nagiye mbashyiramo utuntu tw'utuvideo kugira ngo mubirebe uko ibintu bimeze. Harimo akavuyo kenshi mu mihanda, abantu barakaye cyane, batera amabuye. Ni ibintu bitoroshye. Uri gufata ikinyabiziga cye bamuhagarika nkuko mubireba neza aho. Abona nk'uwo n'umuntu wari utwaye mugenzi bigendera. Abamotari murababona, nta rujya n'uruza ruri mu muhanda, imihanda yose n'imiriro gusa. Avuga ngo muragenda mubibona namwe, nta abantu benshi bahisemo kwigumira mu rugo kubera umutekano muke. Abaturage bagaragaje uburakari bwabo, bavuga ko ubuzima bwahenze cyane kubera izamuka ry'ibiciro bya lisansi n'ibindi bicuruzwa. Habaye imyigaragambyo n'ikorwa ry'imyerekano mu mihanda. Abaturage basaba leta kugabanya ibiciro no gukemura ikibazo cy'ubuzima buhenze. Abagenzi benshi baheze mu mihanda nkuko nabikubwiye hejuru ya Nairobi, kuko abigaragambyaga batwitse amapine mu mihanda minini, bituma abatwara imodoka benshi baguma mu rugo. Amashuri menshi yahisemo gukoresha amasomo yo kuri internet nyuma y'uko impungenge z'umutekano zitumye inzego z'uburezi zisaba ababyeyi n'ubuyobozi bw'amashuri kubanza gusuzuma uko ibintu bimeze mbere yo kohereza abana ku ishuri. Umwe mu bigaragambya witwa Brighton Kombo yavuze ati, iyi leta yakomeje kuduteza ibibazo. Ibiciro bya lisansi byazamutse kandi ubuzima bukomeje guhenda cyane. Imibereho yacu yarahungabanye. Ubuzima burarenze ubushobozi bwacu. Ubuzima bwacu n'uburyo imibereho imeze ntaho bihuriye habe na gato. Iyi myigaragambyo yakurikiye izamuka rikomeye ry'ibiciro bya lisansi yatangajwe kuwa gatanu. Mazutu yazamutseho 23.5%, naho esanse izamuka 8%, bituma ibiciro bya lisansi bigera ku rwego rwo hejuru rutigeze rubaho muri iki gihugu cya Kenya. Undi mu bigaragambyaga witwa Hesbon Manyura yagize ati, turimo kubabazwa n'ubuzima buhenze ndetse no kubona ibiryo n'imyambaro biragoye. Turasenga ngo Imana idufashe kandi ibintu bihinduke. Abo ni bamwe mu baturage babagiye batangaza nyine akababaro kabo uko ibintu bimeze, cyane ko bitaba binoroshye. Kugeza kuri ubu urugaga rw'abacuruzi n'inganda muri Kenya
rwaburiye ku izamuka ry'ibiciro bya lisansi rizatuma ibiciro n'ubundi by'ibicuruzwa byose muri rusange bizamuka cyane, ko umuntu abizi namwe, iyo ibi bikomoka kuri peteroli byahenze n'ibindi birahenda byose. Perezida wa Kenya William Ruto uri hanze y'igihugu kugeza kuri ubu ntari mu gihugu mo imbere, ntabwo aragira icyo atangaza kuri iri zamuka ry'ibiciro. Ubwo natangaza we tuzagenda tubimenya, tuzabibabwira hano, mugomba gukurikira cyane. Uwahoze ari visi perezida wa Kenya Rigathi Gachagua yashinje ruswa kuba intandaro y'iri zamuka. Anibaza impamvu lisansi ikomeje guhenda muri Kenya kurusha muri Uganda, nyamara Kenya ariyo nzira nyamukuru ibicuruzwa byinjira muri aka karere binyuze ku cyambu cya Port of Mombasa, niko niho byinjira nyine ibyo bicuruzwa byose biza muri aka karere. Ubwo wakibaza impamvu abaturanyi ba Uganda ba nta kibazo bafite, abaturage ba Kenya bakaba aribo bafite ikibazo akanya kwizamuka rikabije cyane, ko nabikubwiye bitigeze bibaho muri Kenya kugeza kuri ubu ariho ibiciro bihanitse cyane. Ubwo no kuza kumenya uko ibintu bimeze. Nkuko mubibona rero, abantu bagiye bigaragambya, abasirikare barabashinzwe umutekano n'abapolisi barahagaze nyine barebe ko nta bikorwa birenze biza kubera muri imyigaragambyo. Ariko nkuko mugenda mubibona nyine mwagiye mubibona mu mashusho agiye atandukanye, muri Kenya ntago byoroshye, abaturage barakaye. Haraho nababwiye kare habayeho incident mu polisi agonga umuturage ahita apfa, abaturage bahita bafata mugenzi wabo witabye Imana bagenda bamutambagiza mu mujyi bavuga bati ibi ntago bikwiye, uburenganzira bwacu buri kugenda burengerwa, ntago buri kwitabwaho. Ni byinshi cyane muri Kenya, ubwo turagenda dukurikira gahunda zose uko zimeze, ubundi namwe tubagezaho amakuru hano kuri The Quick Times News. Cyo nakubwira cyo nuko ibintu bitoroshye, ibintu ntabwo byoroshye kubera iyi ntambara ya Iran ndetse na Amerika bahanganyemo na Israel, n'ubundi ntabwo byoroshye nyine. Rizamuka ry'ibiciro kugenda riza kenshi cyane ku isi, ubwo no kuza gutegereza tukareba uko ibintu biza kugenda. Ubwo reka nkwibutse gukanda subscribe kuri The Quick Times News kugira ngo amakuru yose ujye yakurikirana neza cyane. Tuba dufite amakuru menshi ya politike, imikino igiye itandukanye tubibagezaho, aba shampiyona y'u Rwanda, shampiyona zo ku mugabane w'Uburayi, zose tuba duhari cyane ku bwanyu. Ubwo kana subscribe usangize n'inshuti zawe aya makuru abagiye yacicikana ku isi yose kugira ngo ibintu bigende neza, ubundi Imana ibane namwe mwese.